Turagushimye mwami Yesu kubw'amaraso waduseseye nitwebwe twagombaga kurimbuka wemera kuva mu cyimbo cyacu ninde muntu w'umunyampuhwe waboneka hano ku isi akenera kugira abantu nta n'umwe yazaboneka turagushimye mwami Yesu kubw'amaraso waduseseye nitwebwe twagombaga kurimbuka wemera kuva mu cyimbo cyacu Haleluya, haleluya, Yesu mwami agiye kugaruka, nagaruka tuzajyaniwe, tuzanezerwe iteka ryose. Turagushimye mwami Yesu kubw'amaraso waduseseye nitwebwe twagombaga kurimbuka wemera kuva mu cyimbo cyacu turagushimye mwami Yesu kubw'amaraso waduseseye nitwebwe twagombaga kurimbuka wemera kuva mu cyimbo cyacu turagushimye. Amen. Ibirenze ibi ariko turagerageza gukoresha igihe gitoya kubera n'izindi gahunda zituri imbere. Dufite rero abari mu ishuri rya Bibiliya, muri aba bavandimwe harimo abari mu ishuri rya Bibiliya, reka badusangize ku masomo amwe bamaze gufata mu mutwe. Turahera kuri Mulisa. Tugiye guhera kuri Renata. Renata niwe ugiye kutubwira isomo rimwe amaze gufata mu mutwe. Yesu ashimwe. Isomo yafashe mu mutwe riri muri Bibiliya bivuga ngo riri muri Yesaya ni igice cya 40 umurongo wa mbere haravuga ngo muhumurize abantu banje mubahumurize nuko Imana yanyu ivuga. Amen. Wa kabiri ni Mulisa Josephine. Isabato nziza. Isabato nziza. Umushize kwegishije mukamara by'ibintu. Yavuze ngo isabato nziza urasubiza ngo umunsi w'umunezero. Reka basabe mu bisubire. Namwe mu bisubiremo mukoresha ibimenyetso ukarabivuga. Isabato nziza. Agiye kuvuga Zaburi ya 23 iravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye ntacyo azakenera, anjyamisha mu cyanya
cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana ku mazi adasuma, ansubiza intege mu bugingo bwanjye, kandi azanyobora inzira yo gutungana. Nawe yanyura mu gicucu cy'urupfu, ntabwo azatinya ikibi cyose. Inkoni yawe, inshyimbo yawe byo bihumuriza. Antunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Anasiga amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ukuri, kugirirwa neza n'imbabazi, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Vestina, isabato nziza. Murakoze. Natangirira muri Zaburi igice cya 18 umurongo wa 24. Haravuga ngo uyu munsi w'Uwiteka yandemeyeho, tuwishimiremo, tukawishimiramo, tukawunezererwamo. Murakoze. Yohana we arashobora kutubwira Sabato nziza. Turasoma muri Zaburi ya mbere umurongo wa 6, atubwira ngo inzira y'abakiranutsi Yesu arayizi, ibyo abanyabyaha bizarimbuka. Sabato nziza. Mu by'ukuri tubana hano, kino gikorwa kirashimishije. Abafite ubumuga turashobora. murakoze. Ibindi twateguye, twari twagize intego y'uko natwe twagaragaza yuko dufite ubushobozi bw'ibyo twakora mu itorero. Igihe kinini abafite ubumuga twagaragaye n'abantu imvuga basuzuguritse ndihangana twakoresheje ijambo, ariko turashimira Imana yatugiriye icyizere n'itorero namwe mukatugirira icyizere. Igihe twasabaga rero yuko twagaragaza ko dushoboye, turabashimira ko mwatugiriye icyizere ko dushoboye. Kandi ntabwo dushoboye kuririmba gusa, twifuza no ko umurimo w'Imana twawushyigikira, mukabona ko natwe dushoboye, mukadushyira muri serivisi z'itorero. Twaba abadiyakoni n'abadiyakonikazi twabishobora, twaba abaririmbyi twabishobora, twaba n'abakuru b'itorero twabishobora. Amen. Kandi mu gushyigikira umurimo w'Imana, twagize intego yo gushyigikira umurimo w'Imana. Jewe iyoboye aba bavandimwe, nagize emotion, ndagira ngo namwe mugire emotion. Igihe twateganye ku gahunda, barambwira bati ntabwo tuzaririmba gusa, turashaka gutanga ituro ryo gushyigikira umurimo w'Imana. Ndababwira nti si wowe nidutanga 5,000 ko bazaduseka. Ndavuga ntabwo tuzatanga 5,000, reka dushyireho intego yuko tuzatanga 100,000. Amen. Ndasaba
wawushyizeho intego y'ibihumbi 100 tuzayibona se. Ndabashimira Imana bavandimwe, barakoze mu mbaraga zose zishoboka, mu mbaraga zose, nibabwira imbaraga zose zishoboka. Muri iyi bahasha harimo 95,000 byabo. Amen. Byabo barakoze imbaraga zabo zishoboka, kandi ntawe usunikana. Buri wese akubwira ati ngewe mu bushobozi bwanjye nzaba 10, nzaba 25, nzabona 30. Rero imyaka maranye nabo nagiye ngira gucika intege, ariko ndashimira Imana ko nagize amaboko ashyigikira. Uyu munsi wa none mfite undi muntu unyunganira. Nigeze kugira ubwoba bwo gupfa, ndavuga mu itorero ry'abafite ubumuga rigiye kuzima, ariko so yavogera ubutaka. Twifuje ubundi gushyigikira umurimo w'Imana tutanze 200,000. Ndababwira ngo hoya, reka twihe urugero rutoya. Baravuga ngo hoya, nitugira urugero rutoya ntabwo tuzagira imbaraga, reka twihe urugero runini. Iyo ushaka gukora ibinyambaraga uhiga ibintu binini. Urugero rwiza kuri mwebwe, ngo twuzurize 200,000, ngo tugire emosiyo, ngo twuzurize 200,000. Amen. Twababwiye ngo tugirire emosiyo, ngo tuturire 200,000 umurimo w'Imana waba ufite. Munsi ushyigikirwa n'200,000. Twebwe dufite 95. Imana ni nziza ibihe byose. Iyo kamere yawe buriya mu murimo w'Imana, Imana ikeneye buri wese, kandi buri wese afite icyo yakora kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Ntabwo mvuga byinshi, nk'uko umuyobozi yari mu kubitubwira, yagejeje icyifuzo mu nama y'itorero. Kimwe yatubwira ati turifuza yuko icyiciro cy'abafite ubumuga mu itorero cyaba igihande, kikaba igihande gifite gahunda zose zireba n'igihande. Yari umuyobozi w'igihande cya Gasenyi, ariko inama y'itorero irabyakira, iravuga ngo ntabwo byaba bikwiriye yuko twaba dufite abantu nk'aba bafite ubumuga, babana n'ubumuga, hanyuma ngo nabo bareke kwitabwaho mu itorero. Niyo mpamvu kugeza uyu munsi itorero ryashyizeho igihande cy'abafite ubumuga, kandi igihande gifite n'ukiyoboye. Inshingano yari afite mu gihande cya Kagisenyi twazihaye undi kugira ngo yite ku bafite ubumuga. Itorero ririmo gushyiraho ishuri, none ryashyizeho ishuri, turimo gushyiraho ishuri ryo gufasha noneho abakiri batoya babishoboye kuba baza bakiga amarega, kugira ngo byibuza itorero naryo rigaragaze uburyo ryita ku bafite ubumuga. Nizera ntashidikanya ko muzabana natwe. Hano rero bagize umwete, badusabye ngo turashaka natwe kuzagaragaza ko dushoboye. Turavuga ngo reka tuzabahe ubutabazi. Bari bafite gahunda ikomeye yenda badutegurira, bari bifuje yuko bagiye kuzakora gahunda yo gufata abafite ubumuga bose bahatuzengurutse bakazaba bari kumwe nabo. Ntabwo rero umunsi byashobotse, ariko bifite muri gahunda, kandi itorero ryarabibemereye. Ubu rero bafite intego. Iyi ntego ni iya buri mwizera wese uri hano. Iyi ntego ni 90 bingahe? Kandi bagomba kubona 200,000. Niwo muhigo wabo. Yewe rero ngiye kubabanziriza, nongeraho 10,000. Amen. Buri mwizera wese, ntabwo nzi ko tuza kubigenza, ariko buri mwizera wese
agomba kubaga uyu munsi tuvuga ngo iyi ntego yabo bahize bakayihiga mu izina rya buri wese. Iyi ntego yacu iboneka. Niba avuze ibihumbi 10, ubwo madamu yicaye hariya nawe araza gushyiraho ibihumbi 10, ibihumbi 20 by'umuryango. Rero buri muntu wese agira ubushake, agira uruhare bwo kugera ku kintu, bwo kugera kuri intego. Uravuze ngo ko muvugiye igihe mutware w'urugo, kandi icyo mutware avuze umuryango ugenza gute? Urabyemera. Ntabwo aza kubyanga. Rero buriya nuko azi yuko ntaza gukora ku bikorwa byose bikemuka. Rero nk'abafite ubumuga turabashima, kandi icyo muzakenera cyose twebwe nk'ababyeyi turahari, tuzaba bugufi. Muravuze ati murifuza kujya mu nshingano zose. Pasiteri buriya yabyumvise, kandi igihe kanashidikanya yuko abo bose barashoboye. Icyo twebwe nk'itorero tuzabakeneraho, inshingano tuzabaha zirahari, kandi turabizeza yuko itorero tuba bugufi. Iyi ntego mwaduhaye kandi tuzabasha kugezaho. Ubundi Uwiteka akomeze kubana natwe, Uwiteka akomeze kubongerera imbaraga, abongerera uburame, kugira ngo umurimo w'Imana tuzawukore kandi twese tuneze. Reka saba umuyobozi w'icyiciro cy'ubutabazi atambuke, nanjye mushyikirize iyi nkunga ahari. Yesu ashimwe. Ujya akunda kugaragaza amarangamutima, ariko uyu munsi bisa naho biri kongera. Niba namwe ariko bimeze simbizi, ariko yewe tekereza, Imana yaguhaye amaguru agenda, iguha amaboko, iguha amaso urareba, iguha ibyo umuntu muzima wese afite, ariko ubushake bwo gukorera Imana bukabura. Aho hantu hahagaze ku mutima, ndavuga ngo nta rwitwazo na ruto dufite kugira ngo dushobore kuba twakora umurimo w'Imana. Niba abavandimwe bashobora gukora, bagakora ibyo abazima badashobora, ni ukuvuga ko hari ikibazo. Reka dusabe Imana kugira ngo twongere imbaraga, iduhe ubushobozi no gukoresha neza ibyo Imana yaduhaye. Reka nongere basabe umugisha ku byo bakoze igikorwa gikomeye, ariko nanone batumye nta kindi kintu natwe tugomba gukora kirenze ibyo twakora. Nari ngombwa ngo aya mafaranga buri wese igituro bashaka ko twongera twakabikoze ubu ngubu, kandi yanaboneka akanarenga, ariko kubera igihe, kubera n'ukuntu tugana hano, nari masaba abadiyakoni bashyira igiseke hariya dusohoka, buri wese ashyire icyo yumva. Ariko nanone dusohoka kugira ngo ntabwo byakunda. Aha ngaha none pasitoro yemeye ko igiseke kiza aha ngaha, hanyuma buri wese agashyiramo uko abyumva n'icyo yateguye. Hanyuma ibyo ntibihagije, hari n'abayazanye kuri telefone ari kuri momo, nabyo biremewe. Reka nsabe bashyire nimero ya myenda hejuru, hanyuma cyangwa reka dusabe ya Gigi aba ari we wishyira hariya kugira ngo niba uzakusanya byose, hanyuma akazatangariza ibyavuyeho. Gigi yakayishyira hariya hejuru, abantu bose bakabona iyo nimero ya Gigi. Hanyuma ubwo buri wese wafite icyo azanye aha ngaha, igiseke kiraha, buri wese yashyira. Cyangwa kugira ngo bakadufasha, niba bishoboka bakagenda banyura mu bantu kugira ngo byorohe. Rwose umuyobozi w'ubutabazi kandi Imana yacu yamucyo. Igitekerezo n'ubwo bw'umushyitsi, ariko umushyitsi waje mbere y'Imana. Aba bantu isaha yabo yo gukora ubutabazi, buri mwanya nyine turimo tuvuga. Raporo y'ikindi gihe n'abataha, bamwe ntibari muri guverineri cyane gifite. Amafaranga baba yari make ukurikije ayo bifuza, kandi abantu ubushake bwo gukora bimwe babigabanyije ngo iki gikorwa gikorwe, twagikoze none kikava mu nzira.
akanatanga icyizere ariko iyo umuntu ibonetse avuga nk'umwe mu baririmbyi na bagenzi banjye twazanye ko tutabonye akanya ko kuvugana ariko iyo dukora umurimo ntibiba mu gusigana itsinda twazanye ry'abagenzi kuko abene data badufasha umurimo turi gushaka 50,000 arakoze cyane umuyobozi wa korali nimero yanjye ya telefone ni 07 minani 3 bayishyizeho 83,650 mukomeze kutugirira emosiyo murakoze. hanyuma nagira ngo mbabwire ngo bidatinze mu gihe kitarambiranye umwami wacu Yesu agiye kugaruka ubwo abantu bose ari abafite ubumuga ari abazima bamwizeye tuzatubagikire tumusanga. Imana yacu hamwe icyubahiro komeze soza nanone ubutabazi n'ikintu gikomeye buracyakomeza ubutabazi bw'ubutaha nk'uko nabibabwiye ubushize ntabwo tukiri badusaba ngo ni bande bazakora ubutabazi ahubwo akumva bafite umutima utabara baradusanga bakatubwira ngo twebwe twumva dushaka gukora ubutabazi. Ubu rero ubutabazi bw'ubutaha ni abasore bashatse kubukora baravuze abatabazi abagabo abagore n'abandi bagiye bakora ubutabazi ariko natwe nk'abasore bashaka kugaragaza imbaraga zacu byerekeranye no gukora ubutabazi. Ubutabazi bw'ubutaha rero ni abasore kandi bongera babwira ko turagenda twegera ku musozo w'umwaka muzi igikorwa tugira ku mpera z'umwaka rero babwire ko abagabo nabo bamwitegura abagabo tube twitegura kuko nitwe tuzakora ubutabazi bw'ukwezi kwa 12. Imana iduhe umugisha izina rya Yesu.